Igicamunsi cyiza rero kuri mwe mukurikiye channel ya Kamatoki TV. Reka ndushe kongera kubifuriza ibihe byiza no kugubwa neza. Inshuti yanjye, mbere yuko dutangira iyi nkuru iri kuvugwa kuri Papa Sava wamenyekanye muri iyo filime yitwa Papa Sava na za Seburikoko ndetse n'izindi nyinshi cyane zigiye zitandukanye mwagiye mumukundamo, ndagira ngo kugira ngo usobanukirwe iyi nkuru neza ujye muri comment kuno uri kureba iyi video, hita ukanda ahakabaye hari comment, murasangamo link nateretse muri comment isa ubururu, ukande kuri iyo link ifunguke kugira ngo wehe urebe iyi video urebe ibyiza bindi twakugeneye uyu munsi. Buri wese uzi ko yarebye kuri iyi video cyangwa ageze amahirwe yo kureba kuri iyi video akande kuri link iri muri comment, nugende utayikanze ibi byiza twakugeneye bitagucika. Munyarwanda, waba uri umunyarwanda, waba uri umurundi, aho uherereye hose, jya muri comment ukande link iri mibanza y'ubururu ubundi uyifungure urebe ibyiza twakugeneye kugira ngo bitazagucika uherereye hose ku isi. Yes, rero tuhihuse cyane. Uyu mugabo bamwita Niyitegeka Graciane, niyo mazina ye bwite yiswe n'ababyeyi bamubyaye. Nyuma yuko rero yaje mu ruhando rwa sinema akamenyekana cyane ndetse agakundwa n'abantu batari bake, ya Niyitegeka Graciane, ikindi kintu cyaje kumuvugwaho cyane cyane ni ugutinda gushaka umufasha. Ibi ngibi bikaba bituma abantu benshi babigarukaho, yaba itangazamakuru, umuryango we ndetse n'abandi benshi b'inshuti ze z'uyu mugabo Niyitegeka Graciane. Uyu mugabo uretse kuba afite filime, afite n'ibintu byinshi cyane akora ndetse akaba yanadasoje kaminuza ihenze cyane mu bijyanye n'uburezi bw'amashuri. Akaba rero yigisha abana, yarahawe akazi mu kwigisha abana icyo muzi nk'itetero, akaba ari we uganiriza abana ndetse akanabigisha byinshi cyane. Uyu mugabo uretse kuba akina sinema ni n'umunyarwenya cyane, urwenya rutuye muri we. Muri uyu mwaka 2024 guhera mu kwezi kwa kane nibwo hatangiye gusohoka amafoto Niyitegeka Graciane afite plant ku mutwe z'abagore. Ayo mafoto yakomeje gusohoka cyane ndetse avugisha abantu batari bakeya. Nyuma yabwo aya mafoto haje gusohoka andi menshi agiye asekeje, abantu benshi batangira kubibona nk'aho Papa Sava ashobora kuba yafigize ikibazo mu mutwe, cyangwa se wenda ashobora kuba yavangiwe, cyangwa se hari ibintu bindi bishobora kuba byatangiye kuza mu mubiri we, cyangwa se batangira gutekereza ko yaba yasaze. Ni nyuma y'uko mu gihe gitoya ikinyamakuru Isimbi gikoreshwa n'umurungi Sabe cyari cyatangaje yuko Niyitegeka Graciane yaba agiye kubana n'umugore bakunda gukinana cyane cyane cyane, ngira ngo mwese muramuzi akina ari Mama Sava. Uwo mugore rero byari byarahanuwe ngo n'umupasiteri amuhanurira yuko umugabo babana atari wewe, ahubwo we ari Niyitegeka Graciane uzwi nka Papa Sava. Nyuma yuko rero hatangajwe iyo nkuru ndetse ibinyamakuru byinshi bikagenda bigaruka kuri iyi nkuru, Papa Sava yakomeje kugenda akora aya mafoto atangaje gutya gutya. Aya mafoto atangaje, abantu benshi bagenda bayibazaho, bibaza ati se ni ukubera iki ari kujya akora ibintu bimeze nk'iby'abagore, kuki ari kwishyiraho biriya bintu noneho byagenze gute kubundi mu buzima busanzwe social media? Niyitegeka Graciane atazikoreshaga cyane. Murebe nk'aya mafoto yose muri kugenda mubona ni amafoto asekeje, ku buryo ubona yuko uyu mugabo bitewe n'imyaka arimo ni mukuru cyane. Nimo murebe gutya, ni umusaza rwose mu bandi, nubwo ashaje nyine na mwana na n'umugore afite ariko ni umusaza. Ntabwo rero amafoto nk'aya ngaya nyine bitewe n'imyaka afite yakabaye ayakora, nibyo bintu byatumye abantu babyibazaho kenshi cyane. Abantu bakavuga ati biba rero ashobora kuba yatererejwe amadayimoni cyangwa se imyuka mibi, akaba yenda gusara, bikaba ari byo biri kumutera gukora amafoto nk'ari yadasanzwe. Abenshi baravuga ati abaturanye nabo cyangwa se inshuti ze ababonye aya mafoto bandika muri comment basaba yuko abanyamakuru cyangwa se n'abandi bantu bari hafi ye bamwegera, bakagumeza bagerageza kumva nimba yaba ari muzima kugira ngo babashe gutangariza abafana be amakuru y'ukuri kandi yizewe. Ni mu gihe rero ibintu nk'ibi iyo bibaye ku bastari bitinda kumenyekana ngo bisohoke bavuga ukuri kw'ibyo bintu nyine uko bimeze, ngira ngo murabizi nk'abahanzi benshi bagiye barwara, akenshi mwagiye mumenya inkuru z'uko barwaye ari uko benda kwitaba Imana. Ngira ngo nk'umuhanzi Va Bravani, abastari benshi mwagiye mumenya ibyabo ari uko benda gupfa. Ni mu gihe nyine habanza guhishwa amakuru ku bafana babo
wabo bakaba baretse kubabwira ibyabaye kuri bano bantu. Nibyo byatumye rero bikangura amaso ya rubanda bashishikariza abantu b'inshuti kugenzura neza nimba ya mafoto ari aya Niyitegeka Garcian ndetse bakanamenya nimba ari muzima muzima usanzwe, aho benshi bagiye basaba kuba yakoreshwa interview cyangwa se ikiganiro kimubaza ku bijyanye n'aya mafoto ndetse agasobanura n'abantu bamureba ko ashobora kuba gifite ubuzima buzima buhagije. Nongere nkwibutse gukanda ka kantu nakubyiye nimba wihutishije. Muri comment harimo link isa ubururu. Buri muntu wese wageze amahirwe yo kureba iyi video ndakwinginze n'ugende udafunguye ku kantu amahirwe yawe atagucika. Ciao ciao, gira ibihe byiza.